Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio nyinda basuhuje turi kwa kane ku itariki ya 17 y'uko kwezi kwa gatatu muri 2022. Zindi rero no kubasesengurira inkuru irimo icicikana. Iyo nkuru ni yerekeye ko abayisilamu batagishoboye gusenga nkuko amadini yabo ribiteganya, ni ukuvuga ko hasohotse itegeko rivuga ko batagomba kongera gukora wa muhamagaro bajyaga bakora mu gitondo bahamagarira abayoboke ba Isilamu kuza mu isengesho. Uwo muhamagaro rero uzwi ku izina rya Adana. Ku itariki ya 11 mu gitondo rero niho polisi y'u Rwanda yanditse kuri uru rubuga rwayo nk'uko mubibona, ivuga ngo iyo hari ibikorwa biteza urusaku rubangamira abaturage birahagarikwa nk'uko biteganywa n'itegeko nimero 68 akarongo 2018 yo kuwa 30 z'ukwezi kwa 8 mu 2018 mu nyingo yaryo ya 267. Ngo ni muri urwo rwego imisigiti yo mu mujyi wa Kigali yabujijwe guteza urusaku ngo murakoze. Ariko aya mabwiriza ya polisi murabona ko avuga umujyi wa Kigali, ntabwo rero byateye kabiri. Noneho minisitiri Gatabazi w'ubutegetsi bw'igihugu we rero yongeyeho biriya bya polisi bimaze gutangazwa, avuga ngo ko minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yavuze ko icyemezo cyo guhagarika umuhamagaro wa Adan mu rukerera kireba imisigiti yose mu gihugu ndetse n'abandi bose bashobora gukora urusaku rubangamiye uburenganzira bw'abaturage. Murumva rero ko ibya polisi babiteye ishoti ndetse n'abayobozi ba Isilamu usanga nabo bari bahuzaguritse, byerekana ko kiriya cyemezo cyari icyemezo gihutiweho. Mu itangazo ry'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda nabo ntabwo bari babitohoje neza, kuko nk'aha ngaha baravuga ngo ubuyobozi bukuru bwa Rwanda Muslim Community buramenyesha abayisilamu ko umuhamagaro wo kwitabira Swaira utahagaritswe uretse mu misigiti 8 gusa yo mu mujyi wa Kigali yabimenyeshejwe ku buryo bw'umwihariko. Ngo kuri iyo misigiti Adana yo mu Iswara yo mu Rukerera Alfajiri iratambuka hadakoreshejwe ibyuma ndangururamajwi, ngo naho ku zindi Iswara Adana irakomeza nk'uko bisanzwe. Ubuyobozi bukuru bwa Rwanda Muslim Community buboneyeho kumenyesha abayisilamu ko mu gufatanya abayisilamu ko buri mu gufatanya n'inzego bireba mu gushakira umuti urambye iki kibazo. Iyi rero ni tangazo ryasinywe na Sheikh Salim Hitimana ku itariki ya 15 z'ukwa gatatu, akaba ari we rero umufuti w'u Rwanda ni ukomeye muri bariya bayisilamu. Hanyuma ntabwo ari bigusa, kuko uyu mufuti nawe byageze aho arongera arabihindura. Muri iri tangazo yasinywe ku 16 n'umunsi ukurikiyeho, noneho yaranditse ngo ubuyobozi bukuru bwa Rwanda Muslim Community buramenyesha abayimamu bose b'imisigiti yo mu Rwanda n'abayisilamu muri rusange ko guhera ku wa kane tariki ya 14/2022 umuhamagaro Adana w'Iswara yo mu Rukerera Alfajiri uzajya utambuka ku misigiti yose yo mu Rwanda hadakoreshejwe indangururamajwi. Ngo naho ku zindi Iswara umuhamagaro uzakomeza nk'uko bisanzwe. Abayobozi b'inzego zose za Rwanda Muslim Community basabye kubahiriza iribwiriza. Iribwiriza risimbuye kandi rikuyeho andi mabwiriza n'amatangazo yabanjirije anyujijwe anyuranyije naryo. Murabona ari byo polisi yavuze, hagakurikiraho minisitiri Gatabazi niwe wavuze ati reka da, ati imisigiti yose igomba guhagarara kuvuga mu ndangamajwi. Abayisilamu rero muri uriya muryango wabo bati muri Kigali gusa, hashize umunsi umwe batewe bati ni mu Rwanda hose, bati icyakora gusenga bizakomeza ariko hadakoreshwa indangamajwi. Ndashaka kubereka nyine ko iki cyemezo kigomba kuba cyarahutiweho batakigiyeho inama, kuko iyo bakijyaho inama ntabwo ibyo polisi yavuze n'ibyo minisitiri Gatabazi yavuze ntabwo byari gutandukana cyangwa ngo bitandukane n'ibyo abayisilamu ubwabo bagiye bandika. Abantu ariko babyibajijeho byinshi, nk'uyu witwa Janvier Popote yaravuze ngo isi ikibazo n'urusaku ngo cyangwa n'impamvu yabo. Ubundi se amajwi yitwa urusaku ryari? Indege za Kanombe ntage zitasakuje ngo sinzi niba nazo zikwiye kugaruka muri silansi.
imodoka zidusaba kwikingiza no kuba nazo ubanza zidasakuza gake ngo adana ni inkingi ya mwamba mu myemerere ya Isilamu no kuvuga rero ko waravuga ati ntibagomba kwihagarika yewe na wa mugabo mubona witwa Munyakazi Sadate ubundi muziko ari akadasohoka ka FPR ariko ngo ndabonda yaranditse nawe ngo ntago umuhamagaro wa Nyagasani ari urusaku iyi mvugo ni ugutesha agaciro imigenzo y'idini yacu ntikwiriye ku rwego dukunda kandi twubaha umuhamagaro w'iminota ibiri ntiwakagombye gutera ikibazo mu gihe uyu muhamagaro umaze imyaka irenga 1500 no mu Rwanda ukaba umaze imyaka irenga 100 icyo gihe yasubizaga ibintu by'abapolisi nyine byavugaga ko bikurikije itegeko Sadate rero murabona ko nawe burya abumuyisilamu murabona ko nawe yakamijije uko bigaragara rero abayisilamu muri iyi myaka kuva mu 2015-16 kugeza ubu bakomeje kwibasirwa none bigeze nubwo amahame yabo shingiro batangiye gusa naho bayakerensa ntabwo rero ibintu byoroshye reka turebe iki kintu cyo kwibasira abayisilamu tubibona mu binyamakuru byinshi byabayeho mu Rwanda byagiye bibyandikaho reka turebe nk'iki kinyamakuru cy'abaryankuna iki kinyamakuru cy'abaryankuna kiratubwira ko mu 2018 niho reka tutangira aho ngaho ariko no mu 2016 hari byo nabonye nabyo byari byatangiye kwibasira iki kinyamakuru kiravuga kiti b'abayisilamu bamaze imyaka itatu bafungiye ubusa basanze arabere iyi ni inkuru cyanditse ku itariki ya 13 yo mu kwezi kwa kabiri n'ejo ubundi rero Rwanda Muslimu baravuga rero bati mu mpera z'umwaka w'2018 nibwo abayisilamu bagera kuri 40 batawe muri yombi bashinjwa ibyaha bifite aho bihuriye n'iterabwoba babanje gukatirwa gufunga imyaka 30 y'agateganyo barajurira ariko nyuma yo gusubika urubanza inshuro nyinshi nta mpamvu igaragaye baje gukatirwa gufungwa imyaka 7 nayo barayijuririra bibi by'ubusa ariko nyuma y'imyaka irenga 3 babafungiye muri gereza ya Nyarugenge iri Mageragere baje gufungurwa bagizwa bere kuva kwa 20 Mutarama 2022 inkuru nziza rero itaha mu miryango yabo murumva nyine abo bayisilamu 40 babafunguye nta cyaha babagiriza mu byo baregaga rero n'ibyaha bahimba baravuga ngo ibyaha byari bari bakurikiranwe birimo iby'iterabwoba uheza nguni ubugambanyi no gushishikariza abandi kure mu mutwe w'abagizi banabi ngo umushinjacyaha yavugaga ko hari bamwe bafotoye ku kibuga cy'indege bashaka kwerekeza mu bihugu bya Syria na Iraq ngo gufasha umutwe wiyita wa Kiyisilamu umushinjacyaha yongeyeho ko hari abandi bafatanywe amafaranga menshi ngo bakaba bari bashinzwe gushakisha urubyiruko rwo kurwigisha amahame y'imitwe y'iterabwoba irimo Al-Shabaab na Boko Haram kuri itariki ya 20 y'ukwezi kwa mbere mu 2022 niho urukiko urubyiruko rwihariye ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyaha byambukiranya imipaka ruri Nyanza ku cyicaro cyarwo nirwo rwemeje ko abo bagabo ari abiri ababikurikiranira hafi rero bavuga ko biriya bintu byo gukomeza gufunga abayisilamu ari amakimbirane ari hagati y'uriya muyobozi w'iriya Rwanda Muslim iriya nama y'abayisilamu umuntu uyobora akaba yitwa Sheikh Salimu Hitimana rero ngo akaba ari umuntu wa FPR ukomeye cyane ku buryo bakeka ko ari we byose ugenda witeregida ariko ntabwo ari byo gusa harimo n'izindi nyungu ni ukuvuga ko FPR ni bya bindi ibuye rimwe iryicisha inyoni ebyiri harimo n'ibintu by'amafaranga muzi ko ubu ngubu ibintu byo kurwanya iterabwoba birimo amafaranga mpuzamahanga menshi cyane ubu ngubu u Rwanda rurimo rurarya amafaranga muri Mozambique amafaranga ya Total kubera kujya kurinda biriya binombe byayo biri muri Mozambique Total rero itanga amafaranga agaragara ubwo rero murumva ko muri ibyo byo kuvuga ko mu Rwanda hari abayisilamu b'iterabwoba nabyo niho biganisha urebye neza abayisilamu batangiye kwibasirwa mu mwaka w'2013 barabibasiye rero ku buryo mu 2016 Imam Mugemanga ngo niho bamwishe hari ku itariki ya 23 y'ukwezi kwa mbere mu 2016 icyo gihe rero ndabyibuka nahamagaye Major Jean-Marie Micombero
yabaye mu ngabo za FPR yarafandi muva kwa majoro naramajije ngusobanurire uko abona ibyo bintu byo kubasira abayisilamu. Ya nkuko bivuze rero ikibazo cya cyuriya imamu barashe kiraza kinjira muri za kinamico zisanzwe inzego z'umutekano za FPR zisanzwe zikora, ariko ndatwibanze ku bayisilamu nabisesengura mu buryo nka bubiri cyangwa butatu. Uburyo bwa mbere nuko abayisilamu kimwe n'andi madini mu Rwanda, leta y'u Rwanda ifite gahunda ndende yo kuguma yinjira muri izo nzego kugira ngo babe bakurura abayobozi kimwe n'abayoboke kugira ngo nabo bajye muri gahunda yo kuyoboka icyo nakwita gahunda za FPR za leta iri ku butegetsi. Muri iyo nzira rero ndende nkuko mwagiye mubikurikirana mu yandi madini, twavuga muri madini y'abaporoso muri rusange, yemwe na za kiliziya gatulika n'idini rya isilamu ntabwo ryagira uruhande rw'iyo gahunda. Niho rero ugenda ubona abayobozi ba dini rya isilamu bagiye bajyaho benshi nkuko mwagiye mubikurikirana, abenshi mwabonaga ari abantu bafite ukuntu babogamiye kuri FPR. Abayisilamu rero ukuntu bateye ngira ngo nabikurikiranye igihe cya za jenoside bagiye barangwaho ibintu byinshi cyane byo kwitandukanya n'ikibi. Nkeka ko rero uriya imamu kimwe n'abandi bari mu bayisilamu benshi batemera gahunda za FPR, none leta FPR ikikora ikagenda ishakishamo bamwe mu bayobozi bo muri iryo dini kugira ngo babacecekeshe, ariko bigahabwa isura ibitandukanye na nuko biba bimeze. Niyo mpamvu rero wagiye ubona bakabeshya bati kanaka bamurashe ahunga polisi, mwagiye mukurikirana abantu muri za gereza bavuga bati yarashwe ashaka gutoroka gereza, ni za fabrication, ni za montage zikorwa, ariko mu by'ukuri navuga yuko kimwe mu cyasobanura yicwa ry'uriya imamu ariko ashobora kuba wenda yaba ari mu gice cy'abantu benshi bo mu dini rya Isilamu batishimiye ubuyobozi buriho kuko bwagiye mu kuboko kwa FPR. Mwari wabari ya Sheikh Harerimana Abdul Karim wa Musa Faziri n'abandi, buri abayisilamu ukuntu bateye ntago bashaka kugira ngo bavugirwemo n'abantu bafite ukuntu biberaho, akenshi bakunda kwitandukanya n'ikibi. Ubwo nubwo buryo bwa mbere mbisesengura. Ubundi buryo bwa kabiri nuko nubwo bwose leta FPR ivuga ko ifite controle 100% y'abaturage, abaturage benshi ntago buriya buyobozi babwishimiye, ntago ryashyaka riri ku butegetsi bishimiye ibikorwa rikora. Rero idini abayoboke ba Isilamu nabo kuko bafite ahantu bahurira, bafite ukuntu bari organize, bafite ukuntu bagaragara muri za structure zinyuranye. FPR rero igihe ibifite gahunda zayo bakaba badashaka kwiyoboka, nkeka ko no muri dini rya Isilamu hafite abantu b'abanyarwanda benshi bagenda bayemereja batishimiye buriya butegetsi. Ubwo ni ukuvuga ikintu uvuga ko opposition mu Rwanda igenda FPR igenda ica intege, ifite ukuntu igenda yiyubaka igaragara mu nzira nyinshi. Nkeka ko no muri dini rya Isilamu harimo abantu twakwita nk'abalideri cyangwa yemwe n'abayoboke n'abanyarwanda basanzwe b'abayisilamu bashobora kuba batishimiye ubutegetsi bwa leta iho. Ikindi rero cya gatatu twanavuga ni ukugira ngo twerekane yuko ibyo leta ivuga bishobora kuba atari nabyo, ntabwo ari nabyo, kuko kuvuga ngo ideoloji y'abayisilamiste cyangwa intagondwa za isilamu zagendaga zubaka indiri mu Rwanda ni ibintu bigoye gusobanura. Bigoye gusobanura kubera iki? Kuko idini y'isilamu mu Rwanda ntabwo rifite abayoboke benshi cyane, bivuga yuko yaba integrisme yagendaga izamuka ihari yakaba igaragarira buri muntu wese. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, ntabwo u Rwanda rwigeze na rimwe rugaragara mu bihugu biri cible y'ibikorwa by'iterabwoba byakorwa n'abo twita nyine bariya ziyantagondwa z'abayisilamu. Icyo ni ikindi. Ikindi rero twavuga nuko nta na hamwe mu bihugu hari iwacu mu Rwanda byagiye bigaragara yuko koko hari abantu bagiye b'abanyarwanda b'abayisilamu bagiye basanga imitwe y'iterabwoba rya isilamu baciye mu kintu twakwita nka rezo ire kwita mu Rwanda. Nta sinyero z'iyo rezo zihari byerekana yuko mu by'ukuri ibyatanzwe na polisi kwari ukwerekana
ikibazo cyakumvikanye cyane ku isi kugira ngo banatire sempati y'Abanyamerika ko kubivuze kurwanya intagondwa z'abayisilamu ibihugu byateye imbere akenshi usanga bihaguruka kugira ngo bigufashe ngita ko ari nko kubuzabuza ariko mu by'ukuri nuko idini rya Isilamu rigenda rigenda ryiyubaka abayoboke ntago bishimiye ubuyobozi bwa FPR bwa leta iriho kubera ko leta igenda akenshi yinjirira mu idini ryabo kandi nkuko nagiye bikora amayandi madini nkeka ko rero kuba izo mbagaza zitangiye kubyuka abayisilamu batangiye kutabyishimira leta icyo yakoze kugenda identifiye abantu nkabo ngo kugira ngo bice bityo itere ubwoba uburyo bishe uriya imam nabwo bwateye urujijo kuko bamwe baravuga ngo bamurashe ari mu mapingu abandi ngo bamusanze mu muhanda abandi ariko nabyo naramubajije niba yaratohoje akamenya uburyo bishe uriya imam mu bice bya za Kanombe abo bapolisi nyine babarwa ko bari mu abapolisi bitwa arakora bo kwa Dani munyuza bari abicanyi ba Kagame abo bitwa muri za special branch intelligence bashobora ko baramutwaye ngo bakamujyana ahantu mu gashyamba bagamije kugira ngo bamurase bamwice kandi niko byanagenze baramutwaye ngo bamubaze ibintu byinshi yemwe n'amagambo bavuga ngo harimo amagambo avuga yuko ngo anenga ubutegetsi ngo akorana n'abantu barwanya ubutegetsi ibyo binakuraho ibya ISIS noneho arababwira agerageza kwanga ntiyagira icyabamarira bivamo yuko bahitamo kumurasa akiraswa inzego zibanze ziba zikurikirana umutekano ku buryo bwa buri munsi zaratabaye abo bita bari za force baba bari kuri za patrouille bahageze barabakumira basanga imihanda ufunze ahinjira n'asohoka ku buryo urebye bari bamaze gusecuriza ahantu bari bumwikire noneho abo ntibashobora gutabara babwira bati mubyende ibyo ntago bibareba ari ikibazo cy'umutekano nyine niho hakurikiyeho ayo masasu umuntu arapfa ariko ntibyashiriye naho bavuga yuko n'abasirikare bo hafi bashatse gutabara ariko bahageze basanga abo basore babwira ko ari ikibazo cyoroshye ko bamaze kugikemura ariko ni iki rero ni za mpfu zinyuranye mwakomeje kumva mu Rwanda mwumvise gasakuru ukuntu yarashwe bitwa ngo agiye ngo arashaka kurwanya umupolisi umuntu w'umusivili udafite imbunda uri muri sitasiyo ya polisi uwo imamu wari uziritse amaboko nk'ukuntu tuzi ukuntu abafungwa baba bameze izo ni za ni ikinamico baba bakina ariko mu by'ukuri yishwe azira nkeka ko atemeraga ibikorwa muri kiriya gihugu urakoze ikindi cyatangaje wagikomojeho niba ari abayisilamu batandatu bashimuswe polisi ikabamara n'icyumweru ariko Jean Marie nibutse abumva radiyo inkingi ko wize n'ibintu by'amategeko ibyo bintu usagahoma munwa kumva uho ushimuta abantu icyumweru cyose abantu bataza aho bari urumva baba bagiye kubakorera iyicarubozo baba bari mu biki ku muntu wize amategeko wabisobanura ibyo bintu ibyo nta nubwo narabitinda kuko cya gihugu amategeko kuyubahiriza byo yubahirizwa ariko ari mu nyungu za leta ubundi ntabwo wakabaye ufata umuntu ngo ugende umumarane igihe umuntu umufata afatwa icya mbere n'inzego zemewe ni polisi wafatwa ugafatwa weretswe impapuro n'abaje kugufata zemewe n'amategeko ugafatwa mu gihe gito gishoboka cyane kugira ngo ushyikirizwe umucamanza yemeze ifungwa ryawe ariko nuko mu Rwanda ibyo ntabwo ariko bikorwa baragufata bakutwara muri za DMI bakujyana za kama aho ngaho bakujyana ubu ngubu numva ngo hari na za gako na za nashona hehe bagenda bagafata abantu bakabamarana igihe babashakamo amakuru noneho nyuma bazashaka bazasanga ayo makuru ya babonye wenda hagije cyangwa adahagije basanga uwo muntu wenda yakwemera gusubira muri rubanda ntasakuze bakabamureka agataha ariko harugwa kenshi bageraho bakarenza yicarubozo bikagera hejuru cyane ku buryo baba badashaka ko umuntu agenda muri rubanda ngo ibyamukoreho bimenyekane bagahitamo kuba bumvise muri za sitasiyo za polisi kugira ngo yemwe anavurwe ibyo bikomere bamuteye ntibigaragare nyuma akazashyikizwa umucamanza afite ibyo bamwumvishije atagomba kugaragaza ibyo ni ibintu bisanzwe muri kiriya gihugu cyataye umurongo w'amategeko ibyo nta n'uwana bitindaho gusa ikigaragara ni iki ishimutwa ry'abo bayisilamu ni ya rezo nini ngiye mbona tujuru nk'uko nayisesenguye abayisilamu ni abantu nakwita ko baba bari sude ni abantu bashyira hamwe nkeka ko leta FPR idashaka ko bisuganya kugira ngo habe hazavuka uburyo bazanga icya mbere cyo kugira ngo babinjirire mu buyobozi bwabo nk'ukuntu byakozwe mu yandi madini
kindi cyakabiri na abantu bishyira hamwe ku buryo bashatse kugaragaza ko batishimye mu buryo rusange bitabagora nizo mbaraga rwo bitidashaka kuzisuganya ngo zijye hamwe nkuko ro mwana bikurikiranya abantu bose bashobora kuba bakwishyira hamwe uburyo bwose abanyarwanda bakwishyiramo kugira ngo bagaragaze ko batishimiye ubutegetsi leta ikoresha imbaraga zose zishoboka harimo nibyo byose abantu no gutwarwa bakajyanwa muri za station za polisi bakajyanwa mu dukinjiro twa za DMI bakajyanwa mu mazu atazwi twa za safe houses bakamara ni bihe binini ni benshi ntabwo ari bari abayimamu ni benshi mwagiye mwumva bagiye bari giswa bamwe bakaba tunakeka ko banapfuye mwumvishije banashimuswe hanze abitwa Emilia Filita abitwa ba Krizo bari abo muri Kenya mu gihugu cyo bibaho buri munsi ku buryo ngira ngo n'abanyarwanda batangiye kujya hemera ko ako gahuma munwa nyine ari ako ngako bagomba kwakira uko gateye nyine ikikorwa nuko nyine FPL ishaka kugira ngo ibuze abantu kwinyagambura uko buryo abantu bakunyagambura bwose ikoresha imbaraga nk'izo zose tukiri kuri icyo kibazo cy'abayisilamu buryo hari umuyisilamu usa naho yabaye akaramata muri guverinoma uriya witwa Musa Fazili Harerimana amaze iminsi muri guverinoma ari ministri hari n'undi nasomye witwa Saleh Habimana ambasaderi i Cairo mu Misiri bari abantu ngira ngo nabo ariko ni banyirabayazana kuko nkuko wabivuze niba FPL ishaka kwinjira mu idini ryabo ikoresha bari abagabo babiri bashobora kuba rero ngira ngo bagenda bagasanga muri wa muryango w'abayisilamu batabikozwa bashobora no kuba ari bo bagatumwa bavuga bati dore utabyemera n'uriya urakeka ko nta ruhare bafitemo buriya uribuka tukiri aho ngaho uribuka ko uyu Fazili Harerimana niwe wa mbere hashize imyaka nk'itatu cyangwa ingahe wavuze ko Kagame ari ugomba gutegeka igihugu urumva ko baba bamutumye niyo mpamvu uvuga ko wenda afite abayisilamu batamwemera ntabwo bitandukanye cyane n'ibyo ngibyo tutangiriye kuri ambasaderi Swalen wari uzi ko yari umwe mu bayobozi bakuru ba dini rya Isilamu mu gihugu mbere ni ukuvuga ko yari umuntu uri proshe cyane ku butegetsi kugira ngo rero bamuve ku buyobozi bw'idini bahere kuba kujya no mu buyobozi bwa politike haba hari igihango ufitanye na leta ya FPL ibyo byabayeho ngenda nibuka kera nkiri muri ministeri y'ingabo dushakisha abayisilamu bazajya kufatanya gufasha zirangabo zacu z'u Rwanda zajyaga muri icyo gihe zajyaga muri mu butumwa bw'amahoro muri Sudani hiyambazwaga abo baswale nge ndibuka ko nigeze no kwana inama nawe tumusaba kugira ngo dushakire abayisilamu bavuga ikisilamu neza bavuga neza icyongereza bavuga indimi mbese zivugwaho ngo mu karere ubwo ndakoreka ko ni nakwita ko ari recruit cyangwa umu agent wa leta kuva kera tugere kuri Musa Fazili wenyine bimurangura bizi usibye kwirwa aririmba ubutegetsi arata Kagame icyashinzwe nyine n'icyo ngicyo no kugambana umuntu wese uzabona muri iriya leta urambye ku butegetsi ntabwo ari ubuyobozi bwiza butuma aramba kuri ya butegetsi ni igihango mu kagambana bafitanye n'iriya leta so abo bose rero ndabashyira muri iyo kategori imwe niki bikoreka nuko nyine uva ku buyobozi bw'idini ugera kujya mu buyobozi bwa politiki nabo bose abayisilamu benshi cyane nkeka ko batanishi aho mbiherukira wabonaga batishimiye abayobozi babo akenshi wabonaga baserva inyungu za FPL kurusha guserva inyungu za dini rya Isilamu n'abayoboke babo akenshi avuga ko nabagambanira nkuko bisesengwa nkuko tubivuga dutyo ntabwo ari kure y'ukuri nuko biteye nkeka ko niya gahunda ndende leta yashatse kugira ngo yinjire mu madini harimo n'iryo rya Isilamu ubikabirwana n'ingaruka cyangwa resistance yagiye igira muri iyo prosesi kugira ngo igarurire abayisilamu umwaka ushize naho abayisilamu bakomeje kubibasira ku buryo icyo gihe naho nahamagaye Joseph Matata kugira ngo amubwire icyo abitekerezaho yaratohoje rero icyo gihe nabimubajije hari umuhungu w'umusore bashimuse witwa Muhawenimana Eric Adil Perezida Paul Kagame agera mu Rwanda idini yakeje yanavugaga no mu madiskuri avuga ko yitwaye neza na abayisilamu ariko yabakezaga agira ngo abone uko abegera abacengere abinjiremo mbere yo kugira ngo ninjire mu mateka ye y'ukuntu idini rya Isilamu mu butegetsi bwa FPL rwagejeje kuri senya kandi ukarisenya bwaryinjiriye bugasenya urubyiruko rwabo bashaka kubagira abaterabwoba kandi atari ibyo ari kubabeshyera gusa kugira ngo babone uko bikinira amarima bacunga amarima mu rwego mpuzamahanga
nongeye kumubaza icyo Kagame apfaho n'abayisilamu ikibazo nk'icyo nari nabajije Micumbiro mu 2016 ubwo rero mu gihe twari turimo gushaka twari turimo gukora nkete kuri uyu musore muhawe n'Imana Eric Kadiri tuza kumenya ko hari n'abandi ngo abasore 15 tutashoboye kubona amazina yabo yose uretse amazina twakuye natwe ku kinyamakuru do Rwanda ne aba basore b'abisilamu nta kindi bapfa n'ubutegetsi bapfa yuko bakomeye ku idini ryabo no kundangagaciro zayo zinyuranye n'indangagaciro nako n'indangabuhemu za FP ko FP bishaka abantu baryana n'abandi bagambane abandi baneka abandi aba basore rero ntago bajya muri uwo mujyo ari nacyo gituma basa nk'abibasirwa n'abandi abisilamu ukuntu FPR bibasira ku buryo buteye ubwoba bimaze kugaragara yuko rwose muri 2016 ahagana mu kwezi kwa munani tariki ya 19 z'ukwezi kwa munani muri 2016 polisi y'u Rwanda yarashe kandi yica batatu bakekwa iterabwoba mu gikorwa cyabere mu murenge wa Bugarama mu karere ka Rusizi urumva n'icyangugo ya kera abapfuye bari mu itsinda ry'abakekwa iterabwoba batandatu barimo uw'igitsina gore umwe bose bashakishwa na polisi muri 2016 abisilamu batangiye inzira y'umusaraba ku buryo haje no kubonekamo abaje kuregwa ari 44 mbese ubwo urabyumva nyine ubwo Kagame yarafunguye dosiye y'abisilamu yo kubatesha umutwe abayisilamu barakubititse cyane ku buryo hari n'abasore bari bagiye muri universite barabafata ngo nabo bari mu iterabwoba abo muri universite nibo ntuza yazize imamu Muhammad Mujyamanga kuko yaravuze ati abo bana murabahura iki abo bana bari hehe ko bari baburi ibirenge ubwo rero muri uwo mwaka w'2016 baje gufata irindi tsinda ry'abisilamu 44 bajya kubarega ibyaha binyuranye undi muntu nawe wafunzwe arengana ni uwitwa Munderere Ali akaba yari imamu wari wungirije umujyi wa Kigali akaba rero bagombaga kumusomera urubanza rwe tariki ya 18 nawe mu kwezi kwa mbere muri 2019 bakaba bamurega ngo amacakubiri n'ivangura no guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda subiye inyuma nanone uragenda wajya kureba ukuntu bagiye basimburanwa bamufuti ugasanga FPR ikindi rero FPR yakoresheje bimwe bavuga byo kwinjira iriya dini yagiye yinjiye muri ishyirahamwe ryabo noneho ikajya ishaka bamufuti ni ukuvuga abantu bategeka ariya mashyirahamwe ni ukuvuga ko baba bakurisha idini mu Rwanda ikagenda ishyiramo abantu bayo nk'uko ibikora mu yandi madini ngira ngo matata arabisobanura bihagije icyo gihe rero ubungubu umuziko wagiyeho yitwa Salimu Hitimana nawe rero n'umuntu uri mu kwa kwa FPR byatangiye bibasira mufuti witwaga Gahutu basa naho bamweguza bashyiraho wabo witwaga Kayitare ubungubu agomba kuba wasimbuwe n'ubu Hitimana Salem ni abantu rero babo ba FPR nibo barimo basenya ya dini ariko ikigaragara ni uko FPR nk'uko matata bisobanura FPR ifite ikibazo cyo kumva hari ishyirahamwe cyangwa idini risa n'itera imbere mbese risa n'ishaka kurenga FPR ni ukuvuga rero ko FPR ishaka kuba igihanga ryonyine mu Rwanda niyo mpamvu yibasira ariya madini yose ubusanga rero yaragerageje kuyisenyera kubasenyera no kubinjirira bahereye muri 2013 kuko ubundi abisilamu barumvikanaga ba ugiye haka yabakora bifuza buriya bagira demokarasi wabo mu bareba uko batuye hari Nyamirambo banaturanye banaziranye babayeho neza bacunga idini ryabo neza ntabwo ibintu by'amahari n'intambara ibi byose byazanywe na FPR kuko FPR nikunda kuzana amacakubiri Kayitare Ibrahim waje nyine niwe navuga wasimbuye Gahutu kuko Gahutu baramutikuye ibi rero Sheikh Kayitare nyine we yaje ahita arega abisilamu reba mufuti urega abayoboke be ngo bakora iterabwoba nicyo cyamuzanye uyu rero nyine yabigize umwuga byo kubeshyera abisilamu bene wabo bigaragara nyine ko yabinjiriye
ari umuntu w'inkotanyi banakeka bamwe ko yabanje kuba umusirikare w'inkotanyi akaza mu idini rya Isilamu akazamuka mbese bikamera nka biriya bya Musenyeri Kambanda wabaye kardinali nawe uko yaje mu Rwanda n'uko yazamutse akaba ageze kuri ya rwego kandi akaba ubona ko adakorera Kiliziya ngo ahagare arengera abakirisitu barengana biro nawe Sheikh Kayitare we akazi ke akimara gufata ku kazi yahita yatangiye kurega aba misirima atangira kurega abana b'abisilamu atangira kubarega nkuko bari bibumbiye mu mitwe y'iterabwoba urumva rero ko ishyaka nako idini rya isilamu bari naryo bari kore imibare baritangira kera bagenda bari baryoga runono kimwe nari yashaka kimwe nako nari ya dini rya DPR y'abapentekosti mu Rwanda naho giye wabona aho barigezeje basigaye none haribo bishyira abayobozi nkuko n'umuryango wa Riprodor nawe ba birukanye abayobozi basanzwe bizana abayobozi babo mbese urabibona ko biza amayeri yose ashoboka yose yo kugira ngo basenye imiryango itegamiye kuri leta basenye amadini bakoresheje ya cengera yaratangiye gusenya Amir na Association de Musulmans du Rwanda mu ishyirahamwe cyangwa mu idini barangiza bakarisenya baryinjiye mu imbere. Arakoze rero Joseph Matata na Jean Marie Micombero kuba babonetse biriya biganiro byo baduhaye indashyikirwa murabona ko bidusobanuriye amavu n'amavuko imizi n'imihamuro ya FPR n'abayisilamu FPR ikaba ibagerereye nk'uko mwabyumvise n'ubu ngubu noneho ikaba yakuyeho imwe mu nkingi za mwamba zigenga ririya dini. Ndabashimiye rero kuba bakomeje kudukurikira mwese bakunzi ba Radio Inkingi ngaho muramuke cyangwa se mwirirwe biterwa n'igihe mwumva ikiganiro ubwo naho utaha.